Amahoro y'Imana nshuti mwese, amahoro y'Imana mwebwe mukomeje gukora subscribe kuri Olivier Media TV Show, Olivier Media. Nizere ko mumeze neza, Imana ikomeje kubaha ndetse no kubahaza ibyo mwifuza byose. Ndongeye ngarutse rero imbere yanyu muri aka kanya. Ntabwo noneho nje kuririmba ibintu bya danger, ntabwo ari ukuririmba, ahubwo noneho ndaje ngo twisangirire agafi tukarire hano, abanzi baganye. Murakabona bakita Thompson. Ntabwo ari indagara cyangwa ngo ni ya mikeka, niba ari imikeka y'iwanyu sha. Hahandi iwanyu musigaye mudutuka noneho uko mwiboneye. Muvugizi, Mujyanama, nako nduzi ko ari umuzi, ubwo ni umujyanama cyangwa ni umujyanarupfu, Uriya mudamu ugira inama uriya perezida w'aho ngaho mu majyepfo y'igihugu cyacu watangiye kudutuka, mwahanganye n'urugo muriho, mwahanganye n'ibibazo byanyu. Mubyeyi wacu ko dufite uko tubanye nawe, ko nta kintu tumushinja, mwabanye mukarangiza urwanyu. Ibibazo byanyu ntabwo biboroheye, kereka niba mugira ngo twebwe wenda tuze kuba twabibafashamo, kuko nta kindi twabamarira. Harya ngo murashaka gutera, ngaho muzatere, sibyo? Turebe nimumara gutera muzanaturage, muzaturage hanyuma tuzarebe ikintu kizava. Muratera se ubundi mufite iki? Bari abasirikare banyu birirwa bahaze cunga umuntu, Na sinzi undongoye birirwa banywa hariya za Kibitoki, ya ni Kibitoki na hariya haba hose Bujumbura, Nibo bazaza gutera, ariko se nibo bazaza gutera se nabo ubwabo ntibariho ngo nibarangiza ngo baraza gutera. Mwajya mukarya izo ndagara zanyu murishisha, uratinyuka ugafata abenegihugu abanyarwanda, Twe tuzi na stress twavuyemo, tuzi n'ibibazo twavuyemo muri jenoside, dore ko ushobora gusanga hari na bamwe mubitse aho ngaho, mutindikiye aho ngaho, bayikoze bagiye baduhekuye. Watinyuka twita iminyorogoto, ariko jana nta n'isoni ugira walayi. Wasanga wanaburaye kandi uri umujyanama wa perezida, waje nkaguha ku gafu ukirira wakihoniwe ko kimeze. Ubundi ubwo urarya, nabonye umeze warabaye nk'ihene irisha ku rugo, ubwo ari baragiye gahombana, cyangwa umuntu unywa mu gikatsi, utu ngutu tugenda tugahombana Mwe murangize ibibazo byanyu, mubanze murwane nabyo, ntabwo biboroheye. Twe mutureke nk'abanyarwanda, natwe dufite uko tubayeho, dufite uko umukuru wacu w'igihugu atuyoboye, kandi respect kuri papa wacu. N'ubwo bufasha n'abariya bo hakurya baza n'ubwo bufasha bwabo ngo barabureke, babureke, dufite agaciro. Nta gaciro kagiyeho ko twari tuzi ko ubwo bugoryi muzabuzana man. Niyo mpamvu Vie atekereza kure. Atekereza kure, niyo mpamvu nta bugoryi mwebwe n'ikindi gihe mushobora kuba mwatuzanaho, kuko nta kintu na kimwe muturenzeho. Cyahehe se mufite iki se wa? Habe mushatse ahubwo mwareka. Ubundi hari Umurundi. Nikunda buriya bamwita ngo Cimama, nimba nk'aho ari Cimbanze, akubwiza ukuri, aguha Ikinyarwanda, ababwiza ukuri kandi ni mwene wanyu. Ni uko rero abazi impamvu. Mbese utekereza ko ibyo abavuga batabizi? Ariko wazikokinde ugasa nk'uwambuka gatoya ngo uraje, wenda nawe ukazajya imbere, bakaba ariwe baheraho. Iyo nda imeze nk'aho ukenyeye ipine, bakabanza bakayifombozamo iyo mikeke n'izo nkwavu woroye, kandi abaturage iwawe nta kintu bafite. Uzaze uze ujya imbere. Ariko uzi ko nta n'isoni mugira bro, nta soni. Twe turi gutanga ibitekerezo byacu kuri social media, wowe ugatinyuka ukavuga ngo turi iminyorogoto. Ese ntacyo turi ubwo mwe muri? Ubwo nimba turi iyo, mwebwe muri ibisikera, bya bindi bigenda ku nkoma, bigenda byomboka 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 gusa. Ntabwo ari Abarundikazi mwese cyangwa Abarundi muri rusange, turabwira uwo nguwo wadututse. Mba naje kubivugira aha ngaha kugira ngo mbereke yuko man biba byatubabaje. Ntugire ngo ni uko umuntu aba adafite ahandi hantu yabivugira, biba byatubabaje ko ni agasuzuguro k'ibihekane. Ariko n'ubundi ibyo mwakora byose ntacyo muzatwara vieux wacu. Turacyari kumwe nawe paka mirere na mirere, azatuyobora paka afashe n'akabando. Noneho mwabe karitasi ha. Nta soni. Ndaje nzabahimbira indirimbo. Iyo mikeke yanyu, nimba ari imikeke, nimba ari imikeka, wasanga twa Tomusoni ntatwo mugira. Ubona na twa Tomusoni mugira. Sha, mwana murakabya kabisa. Oh, bo, bo, bo. Abaturage imvunja zirabishe, ubushita burabishe, nko warwanye nabyo ngo urangize urw'uriho rutakorohe, umenye iterambere ry'abaturage, uraho urayura gusa ngo ni muri Edeni. Muri Edeni wasanga utanaherukana no kurya ibiryo birimo akavoka, udaheruka kurya umwembe, udaheruka kurya ironji, nawe ukaba uri aho ubwo wasamye gusa ngo iwanyu ni muri Edeni. Tojyana. Barundi namwe ndabizi ntago muba mumushyigikiye uriya rwose, ntago muba mumushyigikiye habe na gato. Mugerageze rero tubabwize ukuri, mumubwire. Ariko rega hari n'abandi, hari Abarundi mujya mumubwira rwose, nkumva nabagurira boke, muzaze mbereke mbaho muziba mbagurire boke, ariko muzabanze mukomeze muhe Ikinyarwanda. Ntabwo mwebwe muri mu bibazo twaza guhangana nabyo rwose, mwebwe nta n'ubwo. Afande n'ubivuga ati rwose iminwa y'imbunda nayerekeza aho ngaho rimwe gusa mukaba mubaye ubuyonga. Ntabwo nta nubwo mwagira ubwoba mukibona biriya bisasu dufite bimira ibindi, nta nubwo mwe mwagira ubwoba ngo umuntu mureke no gusaba ngo ahubwo mutwiyegereze turebe ukuntu natwe twabafasha. Turebe uburyo ahubwo twabafasha gutera imbere. Burya rero ahantu abantu bazabera ibihwinini, iyo ubonye mugenzi wawe yaratembera ukamugira ishyari ugashaka kumuzanaho ibintu by'uburofa, ubwo ni ubujiji bwa mbere. Umuturanyi burya yakuzamura yanagushyira hasi yabishatse. Mwereho kugira ngo ahubwo mwegereze umusaza, mwegereze abadepite, mwegereze abaminisitiri, babahe ibitekerezo by'uburyo ibintu bikorwa, ahubwo muri kuzana ubuhwinini mutukana gusa. Ubwo se ni ukwerekana ko mukunda igihugu cyanyu? Ntabwo ariyo mpamvu mwagikunda mukizamura. Uri kumva? Tubaza Abarundi babe n'ahangaha n'Abanyarwanda baho ngaho, ntabwo baba barahunze igihugu cyabo kubera inzara se? Anyways, wenda turavuga ko ari inzara kwa mutere, baba bari no kwishakira ubuzima, nibyo, nk'uko hari Abanyarwanda bari iyo ngiyo. Ariko rwose wakoze ubugoryi, wikoje agati ku moko. Nushaka rwose usubiye kuri social media zawe cyangwa za perezidanse yanyu mubivuguruze, naho ubundi ni ubugoryi. Reka mbashimire hata nshuti bavandimwe mwese mugiye kujya mukomeza gukora subscribe, share na like kuri Olivier, kuko Wansoni nayihinduye, numvaga ari izina ryari rimaze kubona ko ari izina ritangiye kuba kompurika mu kuryandika. Olivier Media TV, kora subscribe, ukoreshe, ukore na like, dukomeze turebane n'aba ngaba noneho baza bazana ubugoryi. Imana ikomeze kubaha umugisha wo muri hose rata, muhaye muronke kandi mubyaye hungu n'akobwa. Thank you very much.